Ngero kandi zidakwiriye, ariko noneho nakomeje kwiga muri izo nsengero, nkabona ibyo bakora, nkabona bitanezeza. Umutima wanjye gukamburanya ati: "Subira aho wari uri." Aho wari uri ugasubira inyuma, ukava abari gusubira nta ngombwa mu rusengero, nkabona bari kunyonga, bakurikira imiziki y'ibidari, ariko ntibinezeze. Biba ngombwa ko nsubira inyuma birenze, nkaza ndajyana n'umugore wanjye kurwana urutoto iki. Umugore nawe yinangira umutima, bigiye kugera aho gutana biturukanye nuko ngiye kugaruka aho narindi. Umugore akaba nari guhagarara ngo ntabwo yava muri urwo rusengero twagiye, nanjye nkamubwira ngo ntibitaba ngombwa kugaruka ngo dusubire ku ntebe, ku kibanza cy'intumwa n'ubuhanuzi, nanjye tuzatana. None ni ukunsengera cyane rero, kuko mu rugo ni umuriro waka, ni itanura ry'umuriro riri kwaka, ni ukunsengera cyane. Maze byaba bibaye ngombwa wenda mukazaza murantemberera, muza kuduhumuriza n'umudamu, umudamu nawe mumurema agatima, mumwereka inzira twari turimo, akaba ari byo. Imana, kubona Imana yamfashije nkaba nongeye kwiyahura kuva mwa uriya muriro waka, nkaba ngarutse mu mwanya nari mpagazemo, ibyo ni byo nshima Imana. Haleluya. Amen. Icya mbere cyo, ntabwo tuba dufite bwo gutanga umugore n'umugabo, ahubwo wowe ugenda umwerera imbuto zikwiriye abagenzi uti Abihane. Azizana utiriwe unahogomba, ariko nta butumwa tubufite bwo kujya gukubita ngo wumvishe ku gahato cyangwa ngo utane. Ngaho umuntu w'Imana tumwakire. Turamwakira, Imana imuhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Ariko no twamenya aho atuye ni Yavuze ngo atuye hariya hakurya ku Kigonde. Asaba Imana zirangize. Ubworozi ntibugira umupaka, twese Sawa hose ni kabisa. iwacu. Ikigondo niwe twe twabyagiyeho bwa mbere. Ngo Satani ashaka kunyuzana. None muri ubwo buryo, njyewe ubwo ngubwo nongeye kugaruka aho nari nicaye. Amena. Wanjye turasezera kabiri. None mucumbitse, hari umuntu w'umunyagitsuru kumenya aho n'umukecuru acumbitse? Ninde wakwamenye? Ni ruguru iwe. Tuzahamenya tu, tuzahamenya. Urabona Okay. tumurebe, barahita bamumenya. Nguriya nguri. Weho. Urebye n'inyuma. Weho ni wowe uzi ufashe telefone. Gerageza utambutse iwanjye. Sawa, tuzahamenya. Mwamubonye? Ingo. Ubwo abayobozi bahamenye. Ucumbitse kwa Basabini. Ngaho umuntu w'umubyeyi tumwakire. Turamwakira, Imana imuhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Iyo tumenye iwawe neza biba bibaye akarusho. Yego. Ariko byageze igihe ngera n'ababyeyi ngira indara, kugira indara rero kugeza kuno naragiye, nagiye ndongera ndagaruka, turabonana n'ababyeyi banjye, nsanga abana b'Imana ukunda n'abatwe Imana ikunda nabibona. Iyo nageze nigira igitebo, ariko ubwo nagiye kugaruka nsanga ubutumwa bakora, nibwo nanjye ikintu Imana ikora yarongeye kunshyira imbaraga zo kongera gusubiza. Amen. Amena. Amena. Ngaho tumwakire. Turamwakira, Imana imuhe umugisha mu izina rya Yesu. Amena. Ngaho umusaza Sibo yegere hino, maze aba bantu b'Imana abashyire mu mashengesho kugira ngo Imana Umusore avuze neza rwose. Tarasenga hari gato kuri uyu muvandimwe. Yihanye neza. Nshimye Imana cyane, aleluya. Amena. Uno muvandimwe yitwa Nzirani, uriya nyiri umusore nari.